Uyu ni umugani w'inkuba n'igikeri. Ndagusabye ntizi iminota mikeya, ubundi nkubwire amateka yabyo. Kera Gikeri yari inshuti n'inkuba, nuko Gikeri akagira umuhoro utyaye akoresha akazi kose. Nuko kubera umuhoro w'utyaye yari yaragiye atema ibyatsi byinshi byo kugira ngo azubake inzu ye. Igihe cyaje kugera, Gikeri aza kubaka akazu keza kanogeye amaso. Nuko umunsi umwe inkuba irakubita ibije hano ku isi kugira ngo isuhuze inshuti yayo Gikeri. Nuko yino nkuba mu kuza hano ku isi yasanze Gikeri yarubatse akazu keza kanogeye amaso. Nkuba na Gikeri mu kuganira, yino nkuba yabajije Gikeri ibanga yakoresheje kugira ngo yubake kano kazu keza kaba kanogeye amaso kukareba, ndetse anamubaza n'ikintu yakoresheje kugira ngo ateme buno bwatsi yakoresheje ari gusakara yino nzu ye yari yubatse. Icyo gihe Gikeri ntiyaciye ku ruhande, yahise abwira Nkuba yuko yifashisha umuhoro mwiza utyaye, ko ari wo umufasha ibyo bintu byose, ukanamufasha gukora akazi ke neza. Iyo nkuba yumvishe uwo muhoro udasanzwe irawutangarira, ihita ibaza Gikeri nimba ashobora kubyihanganira akayitiza kuri uwo muhoro, nawe akaba yakwahira ubwatsi hano ku isi akabujyana iyo atuye kugira ajye gusakara inzu y'ivigwa, kugira umudamu n'abana bajye bicara ahantu hasakaye. Uko niko byagenze. Gikeri ntiyabereye umwana mubi y'ino nkuba, yayitijije wa muhoro. Nuko Gikeri ahita abwira Nkuba ko agomba gutirura uno muhoro nyuma y'iminsi 8. Nuko Nkuba nawe arabyemera. Ubundi Nkuba ahita ajya kwahira ubwatsi kugira nawe abuzamukane mu ijuru iyo atuye, kugira ngo ajye gusakara inzu ye areke kuvigwa. Gusa igihe Nkuba yari ari kwahira ubwatsi aho ku isi ari kugira ngo abuzamukane iyo atuye, Gikeri yaje gutekereza ati: "Ariko Nkuba ko mutije umuhoro wanjye kandi nkaba ndi gukeka yuko atazawusubiza, buriya ibintu nkoze nibyo ra? Rero kugira ngo batazampemukira akanga kugarura umuhoro wanjye kandi ari wo wenyine mfite, ngiye kujyana nawe iyo atuye, nihishe mu bwatsi anzamukane. Ubundi ningera iyo atuye nzava mu bwatsi, ubundi ndebe ahantu nihisha. Noneho ya minsi 8 niramuka igezeyo twavuganye, nzahita nza kumwishyuza umuhoro wanjye hato atazawunyambura." Uko niko byagenze. Bitewe n'uko Gikeri atari yizeye Nkuba, yaje kwihisha mu bwatsi. Nkuba arangije kwahira ubwatsi aba arabukubise, abuzamura mu kirere. Nuko bugeze iyo bugiye, Nkuba yahambuye ubwo bwatsi. Nuko amaze kubuhambura, cya gikeri nacyo kirasohoka kiva muri ubwo bwatsi kuko ariho cyari cyihishe. Nuko Nkuba nawe afata bwa bwatsi atangira gusakara inzu ye, inzu ye ayishyira ku murongo neza neza. Ubundi rwose igihe yari yicaye ari kumwe na madamu, yabwiye umugore we ati: "Umva madamu, rwose nkurikije ibintu uriya muhoro wankoreye, njye ndi kubona ntazawusubiza Gikeri." Nuko umugore we ati: "None se ko waba umuhemukiye kandi yaragutijije umuhoro we akwizeye?" Ariko uranyumvira wuno mudamura, ikintu nangira abadamu nuko nta bwenge mujya mugira, Ndakubwiye ati uriya mupanga tuwufite twagera kuri byinshi wa gicucu. Nubwo ibyo byose Nkuba yari ari kubivuga, Gikeri nawe ntabwo yari umwana, yari yaragiye yihisha ahantu ku rusenge kugira ngo azajye yumva ibintu byose Nkuba avuze. Ni ukumva n'ibyo ngibyo byo gushaka kumwambura yari yabyumvishe, avuga ati: "Burya narindi mukuri, uzi ko uriya muhoro wanjye ntari kuwubona? Mbega bisi ntari guhita nkubura." Uko iminsi yagiye yicuma, ya minsi 8 yaje kugera. Nuko Gikeri arajijisha ava hahandi ku rusenge yari yihishe, asohoka hanze. Ubundi arikoroza ati ngo: "Abo kwa Nkuba mwaramutse ye?" Mu gihe Nkuba yari ari mu rujijo rw'ukuntu Gikeri ageze iyo yari ari, ubundi Gikeri yunzemo aravuga ati: "Ninjye Gikeri, narinje gutiruza wa muhoro wanjye ye." Naho Nkuba we aravuga ati: "Ah koko Gikeri we, iminsi yari imaze kuba myinshi, ariko uba wihanganye utaha uyu munsi, ejo nzawugutirurira." Nuko Gikeri icyo gihe nta kindi yarengejeho, mu mahoro n'umutekano aba yifitiye mu mutima we yari yitahiye, ubundi ategereza umunsi w'ejo. Nuko ibyabaye Nkuba yaragiye abitekererezaho umudamu, amubwira ukuntu byamugendekeye ko Gikeri yageze inaha. Ubundi umudamu aramubwira ati: "Kare kose se, uriya mugabo rwose yagutijije umupanga we agukunze, nta kibazo mufitanye, bose mutirura umupanga we unice n'ikiru kuko waramuhemukiye." Uwo mudamu avuga ayo magambo, Gikeri nawe yarari aho hafi ari kubyumva. Nuko Nkuba nawe yaragiye afata wa muhoro wa Gikeri, ubundi awukoresha ari gutema ibitoki bya bindi byiza biba bifite umuneke usobanutse. Ubundi aragenda bitaramo inzoga isobanutse, ya yindi twita butundi inaha. Nuko umunsi ugeze wo kujya kwa Gikeri, Nkuba yafashe amatekero yose yari agiye kujyana. Nuko cya gikeri kibibonye gihita cyihisha mu matekero bagiye kukizanira. Nuko Nkuba nawe aba yitwaje umugaragu ugomba kumutwaza ibyo bintu. Ubundi Nkuba aba afashe bya bintu na wa mugaragu, arabikubita abizana ku isi. Nuko bakimara kugera ku isi, Nkuba yaje kwa Gikeri yitwaje wa muhoro n'amatekero amuzaniye kuko yaramuhemukiye. Nuko Nkuba abwira umugaragu we yitwaje kujya gusuhuza arebe ko Gikeri yaba ahari. Uko niko byagenze. Umugaragu wa Nkuba yagiye gusuhuza, nuko Gikeri nawe abibonye aho yari ari yihishe muri bya bintu bamuzaniye, yavuyemo ahita yinjira muri ya nzu ye yiyubakiye bucece, nta muntu ubimenye, ubundi aratuza. Nuko wa mugaragu yashuje, yahebye, nta muntu wamwikirije, yaragarutse abwira Nkuba ukuntu byamugendekeye, ko yashuhuje ariko akaba ari nta muntu wigeze umwikiriza. Nkuba ntiyabyumva, nawe ajya kwisuhuriza. Nuko asuhujije, kubera ko Gikeri yari yageze mu nzu, yarikoroje: "Ayiwe, ah, mbega we, ah." Nuko arasohoka, ageze hanze ababwiye Nkuba ati: "Ah, erega Nkuba we, bitutsi n'umwana wundi, ah, bari bintwaye. Nkuba we, biga mwanzaniye n'inzoga, oh, murakoze cyane." Nuko Nkuba nawe ati: "Erega Gikeri we, naraguhemukiye, sinagutirira umuhoro wawe, none igihe cyari kigeze nkuzanye, nanzanye n'aka gacupa ngo dusangire, je no kugusaba imbabazi." Icyo gihe Gikeri na Nkuba basangiye inzoga Nkuba yazanye, ndetse barababarirana. Nuko igihe kigeze Nkuba arataha, asubira iyo atuye mu ijuru, naho Gikeri we asigara hano ku isi atuje, kubera ko umuhoro we yari amaze kuwubona. Aha sinjye wahera, hahera umugani wa Nkuba na Gikeri. Nanone mbibutsa ko iyi ngiyi ari intego yacu tugezeho ino migani. Weho kora subscribe, like, share and comment kuri iyi channel, ubundi dukomeze kubana umunsi ku wundi. Murakoze, nawe ubutaha.